I thought you loved Uyaya. You're concentrating on ikaze none kula bridge nitwa Fiona akaba yitwa Milka nkaba nkora amavideo yo guteka ubusanzwe ariko uyu munsi bitewe n'ibyo abantu bansabye bashaka kugira ngo mbereke uburyo umuntu ashaka kugabanya ibiro. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbereke uburyo ngiye mbikora. Ndimo kugerageza kugira ngo nakaze ibiro 5. Rero ndashaka kubereka ibintu ushaka gukora waba ushaka gutakaza 2, waba ushaka gutakaza 5, waba ushaka gutakaza ibiro byinshi, ariko ndashaka kubereka uburyo ushobora kubikora bikaba ari ibiro bitari bizavaho bikavaho igihe kinini bitagaruka. Uyu munsi rero ndabereka ibintu 4 ngewe nizera kugira ngo umuntu ashaka gukora kugira ngo ananuke igihe kinini. Icya mbere no kurya neza ibiryo birimo intungamubiri nkuko ndibuze kubibereka. Icya kabiri ni sport nkuko maze kuyikora mu kanya ndibibereke ibyo nakoze. Icya gatatu ni kunywa amazi ahagije, nibura ukareba ko ushaka kunywa ibirahure 6 cyangwa 8 ku munsi. Ikindi ni kuryama kugira ngo umubiri ugire igihe cyo gukora. Nibura ibyiza nuko waryama hagati y'amasaha 6 n'8. Byaba byiza cyane ukaryama amasaha 8. Rero mbere ko utangira kureba video ndashaka kugira ngo ushire hasi nko nobwe ndashaka iyi ngiyi kaba challenge iba community y'abantu bose bashaka gukora gutakaza ibiro kugira ngo duterane morale. Hari igihe utangira ufite courage byabimara ukwezi kumwe ukumva ucitse intege, ariko yubizi ko hari abantu barimo kugutera inkunga ariko twese ibyo dukeneye biba byiza. Ndashaka rero ushire ibiro hasi ushaka gutakaza nkuko ndavuze nge nashaka gutakaza 5. Andika hasi 5, 6, 10 kugira ngo twese duteranye inkunga. Nyuma y'amezi 6 zongora muri video ndi kubereka update yuko aho bimaze kugera. Nizere ko muri buryoherwe. Ni utarakora subscribe ukande akagaka k'umutuku kugira ngo ukore subscribe, ushireho izogera kugira ngo uzajye tureba mu gihe bihe byiza. Reka tanya na sport rero. Ku munsi wa mbere rero nakoze nkunda gukora gusimbuka umugozi. Nabonye ama challenge menshi aho basaba ko usimbuka iminota nibura 10. Irafasha kubona bashaka kugabanya inda natwe twabyaye ari igihe biba bigorana kugira ngo iveho. Ingibi ugerageje ukayikora. Ndaza gushiraho ino challenge umugore witwa Chloe Ting yakoze. Ingiyi arayikora. Ndaza kubereka n'izindi zose ndazanga ariko zirakufasha cyane. Undi munsi rero ushobora gukora jogging, ariko ibingibi bituma mu ibihaha byawe bifunguka ukamererwa neza ariko ugakomera n'amaguru. Ibingibi bigufasha kugira ngo za sport zindi ushobora gukora bisangwe umubiri wawe uri fit kabisa. Nkunda rero kugenda ku mugoroba, ariko hari abakunda kugenda mu gitondo cyane nka saa 11 bagakora igihe hataraba abantu benshi. Ibingibi rero nkunda kugenda aharambuye ariko ngaza kugira n'igihe ngenda ahazamuka kugira ngo nshire imbaraga nyinshi muri yo sport. Wundi rero nkora cardio. Rero sport nko mubizi igira ibice 3. Igira aho igihe cyo kwishusha nko murimo kubona, akagira igihe cyo gukora sport nyirizina, ako akaza no kugira igihe cyo kugira ngo stretching kugira ngo utaza kugira bwabo babare nyuma y'umuntu ukuna akora sport. Biba byiza rero ko ukomeza unywa amazi kugira ngo utagira ikibazo cyari cyo cyose, komeze ube hydrated.
njyewe ndimo kwibanda rero kuri siporo zikomeza inda. nkuko nabivuze, nubwo nta siporo n'imwe ishobora gutwara igice cyari cyo cyose cy'umubiri, ariko yo nibura urya neza ugakora bya bindi byose nerekanye, iyo izi siporo uzikoze bituma umubiri wawe utangira kureactinga, bikerekana ko icyo gice ushaka kugabanya kirimo kugabanyuka. Mbere yuko rero ukomeza kureba ino video, ndashaka kugira ngo niba utwite cyangwa urwaye ufite kurwaye runaka, biraba ngombwa mbere ko ukora bino bintu kugira ngo uruvugane n'umuganga wawe akwemere cyangwa akubwire ibindi byagufasha. Ikindi rero kugira ngo ibi bintu byose bigufite akamaro, uko tubivuge byose, nuko ugomba kugira kwihangana muri uru rugendo. Icya kabiri, kutakompara ibiro byawe uburyo bitakaza n'ibyundi, kuko imibiri yacu iratandukanye. Ikindi ni ukwiyemeza ikintu wiyemeje ukagikomeza igihe kinini. Ibyo bintu byose wiyemeje bibe ari ibintu ushobora gukora. Niyo wiyemeje ikintu udashobora kugikora, ntabwo bishobora ntacyo byakumarira. Okay, reka dutangire rero ano diet nkuko nababwiye. Njyewe ndimo gukoresha iyitwa intermittent fasting, nubwo atari diet, ari uburyo bwa lifestyle cyangwa guhindura uburyo urya ku munsi. Ndashaka kugira ngo mbaganizaho. Intermittent fasting ni uburyo bwo kwiyiriza, nuko abantu benshi bamenyereye. Abantu bakera bariyirizaga bitewe nuko habaga hatari ibiryo bihagije, bari bafite ubutahangarwa umubiri yabo. Rero ino system ya intermittent fasting nuko ushobora kwiyiriza, kurya igihe runaka ukiriza ikindi. Njyewe ndimo gukora yo kwiriza amasaha 16 nkarya amasaha 8. Byumvikana rero ko kwiriza nibo kuvuga atari kwiriza ugiye gusenga nkuko abakristo cyangwa abasilamu bakora mu buryo bw'umwuka, ariko kwiriza ndimo kuvuga no kwiriza igihe umara utarimo kurya kugira ngo utakaze ibiro. Ibi ngibi rero bituma umubiri wawe ugira igihe cyo kugira ngo ureke gukoresha bya biryo urimo kurya, bikagenda ubundi iyo urimo kurya bikoresha ibiryo urimo kurisha mu buryo bwa glucose. Ariko iyo umaze igihe kinini, umubiri ubura icyo ngicyo ukoresha, ukagenda ugafata kuri za ku fat cyangwa ibinure, akari byo bikoresha, byumvikane ko hari ibyo utakaza. Muri icyo gihe rero nubwo urimo kwiriza aya masaha 8, nabwo biba ngombwa ko urya ibiryo bifite intungamubiri. Naga ugenda ngo urya amafiriti cyangwa burgers cyangwa ibindi nk'ibyo, ukomeza urimo kurya ibiryo biri healthy cyangwa bifite intungamubiri kugira ngo umubiri wawe umererwe neza, ariko ushobora kutakaza ibiro. Ubundi buryo intermittent fasting abantu bashobora kubikora ni uburyo bwitwa eat stop eat. Ubwo ngubwo ngo irya rekera irya. Ubwo buryo rero abantu barya iminsi 2, barya iminsi 5, iminsi 2 yose bakaba badafite ikintu barya. Aho ngaho iyo minsi 2 ushobora kuyifata umunsi umwe ukarya, ukongera ukarekera kurya, gutyo ukagira mbega iminsi 2 wiriza mu cyumweru, kugira ngo nanone uhe wa mubiri wawe igihe cyo gukoresha bya binure biri mu mubiri wawe. Ubundi buryo ushobora gukoresha ni ukugira ngo iminsi 2 mu cyumweru ugabanye calories, urye ibintu bidafite calories menshi. Ibyo harimo imboga na cucumbers n'ibindi. Mbega uhitamo uburyo bushobora kugufasha. Ariko intermittent fasting kugira ngo igukorere utangire neza, bisaba ko utangira kumenyereza umubiri wawe gahoro. Ushobora gutangira ukora amasaha 12 urya, andi masaha 12 utarya. Nyuma y'iminsi mikeya wakumva umubiri umaze kumenyera, ukava kuri iyo ngiyo ukajya kuri iyi ndimo gukora y'amasaha 16 amasaha 8 akariho urya. Byakomera ukabona gukora ya minsi 2. Reka rero tuvuge kuri iyindi yitwa keto diet. Iyi ngiyo ni diet aho barya bisanzwe bona ngo biriza, ariko bagendeye ku ndyo irimo fat na protein. Byumvikane ko protein ari bya biryo njya ngo mumaze kubona amavideo yanjye menshi bisobanura ibiryo birimo nk'inyama, amafi, ibishimbo n'ibindi byo ngibyo n'amagi. Barya fat nyinshi ziri naturel nka olive oil, coconut oil n'ama avoka
hanyuma bakongerana kuri bya bindi bya protein, ariko bakirinda carbs zirimo ibirayi, ibijumba n'ibindi nk'ibyo, nibyo bagabanya. Bavuga ko nanone umubiri ukoresha fat, kubera ko udafite ya masukari yongeye mu mubiri, uragenda ugakoresha amafat, bigufasha kugira ngo nanone umubiri ugabanyuke vuba. Hari abantu benshi bayikoresheje bavuga ko ibikora, ariko njyewe impungenge mfite nuko hano mu Rwanda bikomeye cyane kugira ngo ushobore kurya ibyo bintu igihe kinini. Nkuko nabivuze, iyo ari yo yose uri buhitemo, nizere ko ari iyo ushobora gukora igihe kinini, ushobora itari bukubangamire, itari buguhende cyane, kugira ngo ushobore kubikora igihe kinini. Iyi ngiyi ndimo kuvuga, igiye kuvuga, igenda ifatanya gahunda ebyiri, iyo bita low carb and portion control. N'aba fit sister niba muri ahangaha yambo ahangaha aho bagenda bagabanya za carbs nkuko nabivuze, bakarya yenda nk'ikirayi kimwe, bagashiraho inyama, bagashiraho imboga nyinshi n'imbuto nyinshi. Ahangaha ho nubwo barya ibyo ngibyo, bibanda nanone kugira ngo ugabanye ibyo urya. Iyi ngiyi ndatekereza ko yoroshe kuyikora ahangaha mu Rwanda. Nibaza ko hari na group kuri Facebook, njya no kuri WhatsApp, aho ni muri mu fit sister watubwira uburyo abantu bababona kugira ngo joininge iyo community. Ikintu nkundira iyi ngiyi nayo nuko usibye no kurya, bibanda kuri siporo kugira ngo bifatanye hamwe siporo niyo diet nkuko nabivuze, aho navuze ko iyo ari yo yose uri bukore biba byiza ko ufatanya na siporo, amazi no kuryama amasaha ahagije. Uko nabivuze radone, niba uri ugiye gukora ino challenge, tubwire ibiro ushaka gutakaza kugira ngo tuzajye duterana morali. Ikindi utubwire wowe, nka Clarisse yaratubwiye ko yatakaze ibiro 20, utubwire wowe wakoresheje iki kugira ngo cyagufashije kugira ngo utakaze ibiro. Nuba ari ibyo ngibyo, reka twese tubikore ibi ngibi. Mu minsi iza ibiro byose tuzatubitakaje dufite courage, tumeze neza. Aya diet yose nubwo agufasha gutakaza ibiro, ikindi nuko agufasha kugira ngo wumve ufite imbaraga mu mubiri, wirinde indwara, kuko nk'ibinure biri kunda kenshi usanga bitera izindi ndwara zitari nziza. Ikindi nibagiwe kuvuga kuri keto diet nuko iyi diet yemezwa n'abaganga ko hari indwara zindi ishobora gukiza, nko kugwa igicuri, rimwe na rimwe n'igihe abantu bafite amadiabete. Ikintu nashaka kuvuga cyane ku badamu nuko ibi bintu byo kunda bikunda gutinda kugenda. Nimugacika intege, ntugukomeza, nibakakubeshe ngo nunywa amazi arimo indimu ngo biraza kugenda. Ibinure bitinda kugenda uko bisanzwe, ariko bifatanyije kurya mu buryo bumeze neza, ugakora siporo, bigufasha kugira ngo nibura utangire kubona ama resulta. Nkuko nabwiye rero, nizera ko ikintu kimwe atari cyo cyashobora gutuma utakaza ibiro, mukurikirane n'ibindi rero. Amazi nkuko nabibabwiye, ukomeza unywa y'amazi ibirahuri 6 cyangwa 8, ariko niba ukora siporo birumvikana ko ukenera menshi, kuko uba urimo gutakaza menshi kurushaho. Njyewe hari igihe nywa n'10. Aya mazi rero, niba ku badakunda amazi, nakoze amazi yitwa infused water, aho dushikoresha ibintu biri naturel kugira ngo tutume aya mazi aturyohera. Ino video taza kuyishira kuri screen kugira ngo uze kuyireba, baza kwerekana na link kugira ngo kandeho uze kuyireba. Kuryama rero umubiri waruhutse neza, utakaza ibiro neza. Nkuko nabibabwiye, nibura ugomba kuryama amasaha 6 cyangwa 8, ukaruhuka neza. Kubagorwa n'ibitotsi gushiraha aka music keza kugira ngo umererwe neza. Ngaho naho ubutaha, niba utarakora subscribe uyikore, usangize n'abandi kugira ngo kino kiganiro kimere neza. Goodbye.